munsi turi buvuge ku ijambo rivuga ngo trust in God, kwiringira Imana. Haleluya. Ntago wambwira ngo urabaho nk'umwana w'Imana udafite ibyiringiro mu Mana. Yesu ashimwe. Ntago wavuga ngo uri umwana wa so utiringira so. Yesu ashimwe. Ubundi ijambo trust ni ijambo ritugora kurishira mu Kinyarwanda, kuko nindishyira mu Kinyarwanda ntago ari ibyiringiro gusa. Haleluya. Trust ntago ari ukwiringira gusa, harimo no kwizera, harimo no kwemera, harimo n'icyizere. Haleluya. So nje kubabwira uyu munsi mureke kwiringira Imana, but not kwiringira tout court, ni kuvuga let's trust in the Lord. Ndababwira impamvu mugomba kwiringira Imana. Imigani igice cya 3 umurongo wa 5 n'uwa 6. Indi version ya Bibiliya y'Icyongereza yitwa The Voice. Wumva icyo bavuga. Aranditse ngo place your trust in the eternal. Rely on him completely. Okay. Never depend On your own. upon your own ideas and inventions. Hallelujah. Ngo place your trust. Shira ibyiringiro byawe mu Mana. Hallelujah. Ntago bikiri guhitamo, ntago bikiri kwiringira, no gushyira. Listen, itandukaniro ry'aya magambo is that when you place your trust in God, you choose to place your trust in God. Hallelujah. Iyo ushyize ibyiringiro byawe mu Mana, no kuba wahisemo kubishyira mu Mana. Stay with me a minute. Nimitamo gushira ibiziringiro byanjye mu Mana, nuko hari ahandi ngomba kubivana nkabishyira mu Mana. Hallelujah. Ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, and do not rely on your own understanding. Yes, ashimwe. Why? Because nabambanywe na Kristo, ariko sinjye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri nje. So the only thing I should trust is Christ's understanding about me, not my understanding. So, yes, don't care about what people think about you. Care about what Christ thinks about you. I'm going to give you 10 reasons why you should trust in God. Impamvu 10 zituma ugomba kwiringira Imana. Topic iravuga ngo 10 reasons to why we should trust God. Yeah. Impamvu ya mbere tugomba kwiringira Imana nuko iby'Imana ivuze ari ibyo kwizerwa. Zaburi 93 umurongo wa 5. Hallelujah. Hallelujah. That's reason 1. Ijambo ry'Imana ni ryo kabiri. Tito igice cya mbere umurongo wa 9. Now, ijambo ry'Imana ni ryo kwizerwa, ariko n'ubutumwa bwayo nubwo kwizerwa. Now, ndashaka gusubiza abantu rimwe na rimwe abantu bari bakubaza ngo kuki uri umukristo. Barabimbaje, bahora babimbaza. I know. Barabibaza. Okay, good. Niyo atarabibabaza azabibaza. Kuki uri umukristo? Nuko nkunda Kristo. Niki kikwemeza ko Yesu ariho? Nuko ijambo ryari bimbwira. Niki kikwemeza ko ijambo ryari ry'ukuri? Titi igice cya mbere umurongo wa 9. His message is trustworthy. Impamvu ya kabiri, ubutumwa bw'Imana njyewe niringira nubwo kwizera. Impamvu ya gatatu, Zaburi 111 umurongo wa 7. Impamvu ya gatatu, his percepts cyangwa se imyumvire yayo niyo kwizera. Hallelujah. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo twibwira muri Kristo nibyo izasohoza. Hallelujah. Ngo kandi amategeko yayo agize gute? Arahamye. So impamvu niringira Imana nuko the mindset of God is not corrupted. Impamvu ya kane, Zaburi igice cya 9 umurongo wa 10. Ngo ni Imana yo kugira gute? Yo kwizerwa. Yesu ashimwe. So reason for why you should trust in God is because he's a trustworthy God. It is his nature. Ni nature y'Imana. Hallelujah. It's the nature of God to be trustworthy. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Hashem. Reason 5. So tugeze.
Zaburi 25 umurongo wa 10. Nuko inzira ze zose ari iz'imbabazi. In fact, it's with love and love. Ni iz'imbabazi n'urukundo. In short, wherever I pass, cyangwa sounds Imana hose izanyuza, I'm confident that's his ways. Hallelujah. Now we are getting there. Hallelujah. We are getting there. Now, reason 6. Psalms 145. Zaburi 145 umurongo wa 13. Hallelujah. Icyo yakuvuzeho no kubikora izabikora. Why are you worrying? Cause Imana yacu niyo kwizerwa and he's faithful to his word. So bitinde bibanguke cyangwa se ibyo unyuramo byose ibyo yavuze no kubikora izabikora. Hallelujah. Now, ya 7. Zaburi 146 umurongo wa 6. Abaheburayo 13:8. God is ever the same. Number 8. Yesaya 46:10. Now we will understand this in duhita dusoma na Yeremiya 29:11. Hallelujah. He has a plan. That's why you should trust in him. In fact, his plan is better than yours. Hallelujah. I'll tell you why. Nuko muri Yesaya 46:10 hambwiye ngo I know the end from the beginning. Yes, Hashem. You go through the north, I go through the south. God has a plan. Hallelujah. Kandi God, he finished what he started. Number 9. Zaburi 37 umurongo wa 24. Ngo nawe yagwa ntazarambarara kuko Uwiteka muramije iki. So this is reason 9 yandike. God has our back. He has your back. Hallelujah. Niyo wagwa ntuzarambara kuko Uwiteka azagira gute? Azakuramiza ukuboko kw'iburyo. And last one. Yohana 14 umurongo wa 1. Haravuga ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Zaburi 37 umurongo wa 5. Soma ijambo ry'Imana. Zaburi 37 umurongo wa 5. Haravuga ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, aba ari we wiringira nawe azabisohoza. No murongo twasomye Imigani 3:5. Wiringira Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga. So now listen 10. I trust in God because his word asks and commands me to. Niringira Imana kuko ijambo ryari cyo rinsaba kandi rintegeka. Hallelujah. Hallelujah.